gisikenge na kanozi neri ibi papa sikanera home ga ngo fasha ndikirandirwe ngakiramba kanga ngakiraye moye kira pono dutangiye game doti nawe dukore na mate nkomeza paro uriya nta kindi n'uburaya ibiyobya bwenge kandi wapi mani ntabwo ariko twese tubikoresha turi mu kiganiro hano Ngadangiye nta kintu niyizi. Nta kintu wizi. Ntabwo ufite mic se? Ntabwo ufite mic. Nibwo mbibonye iyo utabivuga ntabwo nari kubibona. Yes, turabashuje kuri Mbwira TV show. Muracyari kumwe na Mr Benjamin aho bigiye twageza abanyemano bagiye batandukanye. Ewana uyu munsi ndi kumwe n'umuntu nta mateka. Nta by'amateka. Nta mateka ewana. Man, ndumva ufite amatsiko. Umuntu afite amatsiko rwose. Amatsiko y'iki se wallahi. Amatsiko y'iki ko nabyada. Abafana bimeze bite subscribe kuri Mbwira TV show tubageze ibintu bigiye bitandukanye. Ewa. Tamo abafana tugitangira vibe ewa natari nibagirwa kuko ndangiye mfite amashyushye. Ufite amashyushye. Aha. Gizikushizi bitches neri mihari sikani mihada ga gizikenge na kanozi neri ibi papa sikanera home ga ngo fasha ndikirandirwe ngakiramba kanga ngakiraye moye kira pono dutangiye game doti nawe dukore na mate nkomeza paro ngokome bibyaje ngomvyo byakome bibyaje Yaman Sadukira bimeze fresh ni wane ese man kuririmba rirakaye birimeze bite none uri kugira nsekerende nsekerende ko abantu bose bacanye imisaraba ko barakaye nanjye nararaka abantu bose nabagome bararakaye none se niwe murakorogo tumuririmba urakaye njewe cyangwa mwandika imirongo murakaye ako nje nanubwo nandika indirimbo ubwo so kandika indirimbo uri gushinyika mani ukamwa ngurandika ibintu bizima wandika ibintu n'ubundi uri gushinyika kabe nabyo uririmbo uri gushinyika kandi twe turabarakane mani murabyumva Sadukira ewana jari kubakoma ewana umbaza mwagira muri iki kiganiro man ndumva ahubwo urabatwika bica ndabomara munyitege bishatse muri music kare ikintu uje guhindura bari kwica ibintu bari kwica ibintu Sadukira ewana dread mwambaye neza nambaye neza wambaye neza suri kubibona nawe mfasha hano bagaye wambaye neza cyane ewana ubuse ndiba wakambitse shanye ndiyambika uriyambika Sadukira ewana byugaraga kuri music kuririmba indirimbo za babajama babandi iyo ngiyo ewana kuki ari byo wahisemo nk'umukobwa jewe kubera ko kuki byo nahisemo ryari igeno ryanjye byari igeno ryanjye kandi abantu bakoresha abantu se ko bavuga ibyo bashaka wavuga ko itabi wavuga ko urumoki wavuga ko inzoga muri ibyo byose nta na kimwe nkwa kandi sinzigera nk'ubusa kubivuga urumva abantu nyine bumva ko umubebe wese agiye muri music none akarusha umuraperi uriya nta kindi n'uburaya ibiyobya bwenge kandi wapi mani ntabwo ariko twese tubikoresha ingo ewana murabyumva Sadukira abantu mwakekera biriya bintu ewana ntabwo ari byiza cyane ewana ni ugukunda ikintu ewana ahubwo akagitwaramo neza cyane urabyumva Sadukira ndakubona ewana umeze neza vibe ewana sinzi hano waciye ariko reka dangiye nasinze wasinze njye nasinze yes nawe uransetsa nose ukiza gukora ikiganiro wasinze ukiza gukora ikiganiro wasinze turi mu kiganiro hano Ngadangiye nta kintu niyizi. Nta kintu wizi. Ntabwo ufite mic se? Ntabwo ufite mic. Nibwo mbibonye iyo utabivuga ntabwo nari kubibona. Sane naratseje. Ewan, byagare ufite imizigo cyangwa ari indirimbo. Ubusa ari indirimbo wanditse. Imwe se? Uzige twatangiriye. Ubuzi ko natangiye music utaravuka, buri uzi ko nanakuruta se. Pese. Ngaho. Reka. Music rero itangiye kera. Ubu ntabwo avutse 2008. Usiko muzika mbona muruswende se. Wapi mani? Nagere 2008. Yento wo mu 1996 ko washiye. Akusana wa muhanzi always uramuzi. Always. Ways. Nago muzi. Ways.
nazinze ntabwo ndi kwibuka ibintu byose we uwo mu bibi ufite akanyenyeri kumusaza kiracya usibye ko ndi igikara nakaba ari igikara cye ngandoriyeho nawe gusabye wafiko murahuje man murasape hari umuntu wabikubwira se ninjye ubikubwiye njyenyine shabajya babindabura ariko nyine reka nje nkabona nyine nta hantu muriye nawe bigaragare tutari twatuza abantu bafana batari bakunda umuziki ngoma ya mbere twagiye batemu ngo nuko bikora bikanga no uzigera upona taho nede sire yacinege daforoza na wacine giye mutungurwa n'uburyo nkomeza gukora umurimo dumwana wababaye uzi icyo caka cakesha ibiceri ngo bibyarire ibindi biceri sina usana umwana ufite ibicece umwana ubyukira ku muceri uhora pasi mpamvu najya bubu nibikatse ngo nguramutse iyi ni story yambayo ubwo naramutsaga umuntu yanyumvana mu bavu umuntu cyagahita cumubano twari dufitanye ibyana by'ibipango bifata nk'ibimara urasto wabitushiramo imirongo y'amata ushiramo ubusigaro utanywa ku muhanda bawukuri bizuvuzo kurarasigara urenge nawe mfata mu kabunonge mvuga ibiriho nubwo mbizira ubizi mbizira sinzi niba uri kumva icyo kintu waretse ngo basi wenda ukareka kubwira abantu hari umuntu mbwiye nabi se nyine Sando mfite amatsiko izo ndirimbo hari ubutumwa wenda abanyarwanda bajya bumvamo kumva numva ubwo se ubutumwa butarimo n'ubuhe ngubu ngewe soko kubesha nge boro zanjye nandika zose nizagiye zimbaho manje nakubona zahoza nakaniga karaza kandika ngo cyamasigara yaranyishe kai na nubwo zukuni sigara imeze urumva ubwo so ukambwa ngo mwawuzi riri ibintu byawe ibintu byakubayo reka kuzo ufakinga abantu bafera bahe Sando kira none se uvugisha kuri n'umuziki nyine ibintu bya trap n'ibiki Nwe muhanzi wemera uvuga ati nguye ni mota dadika ati nguye niyo namubonye byaba ari ijoro betray uramukunda betray kabisa ndamukunda uramwemera hari indirimbo yese wabuzi nibura imwe se cyangwa ebyiri iziwe zose imwe none twagiye yo kubatamo indirimbo irimo ubutumwa muyumve muri kumva neza bayita irya mukuru umuntu uri bakane ko nta butumwa burimo ase muri comment none abivuga ngo none ubu nta bumuntu arira ibintu menya ko ntabyo ubu narugwaranira gushaka akantu nuzajye wirya ku bana dore ko ari ibyo byabubu gurabe wumva irya mukuru akira ati kugira ibintu n'abantu ijambo rya mukuru ijambo rya mukuru bora nyibutsa tuzaba umugabo n'icyamatwi rya mukuru naramanye na sogokuru tuyu munsi ni sabukuru yawe ivuga kubaye mukuru itari igihagararo no mu mutwe uzaba umugabo uzahora uri nyagamugayo uharanira gusohoza inshingano bwira ijambo nkubwiye ni nk'impamvu nkuhaye cyo nkundira nkuhanura iyi sisi neza ndabikurahiye uzabona bikubiye utwawe dushize bakatiye uzabona bisariye street nukiri uzabibuke uzakire neza uzakirirwa ubwo komose wasa bihemberwa hano kiranuka uzatunganirwa ugashishozo nzirunyura urabyumva nawe mutuye ibyo ni nziza ubutumwa ubutanga Francis Sando kira reka tugaruke wenda mu buzima busanzwe nta bantu bajya baguca intege se abo ngabo none nk'abo ngabo mpita bakubita ibihano bya danje nkabashyingura ari bazima none se Sando iyo uri mu rugo umubyeyi agufata gute bitewe n'ukuntu uba ugaragara cyangwa wenda video nk'ukuntu wenda nk'ubu tuba twakoze ikiganiro umubyeyi akirasa kuri YouTube akabonye uriho washiriye uririmba ikintu kirenze ibiboro byose njya mu mera ababizi niba ngiye gukora ikiganiro ni nawe umuntu ureba ikintu nakoze bwa mbere Mary buriya ni umuntu ukunda ibintu nkora tu ibaze ko njye nandika n'indirimbo ndi kumwe na Mary man nawe akatera amata akavuga ati mwana wanjye kabisa ngufashe mu mugongo Sando byanga byakunda abantu benshi bate bakobwa ibi bintu kuki bishoramo iki bimatabi none se ibyo bintu nakomeje kubivugaho kuko abantu benshi barabivuga hanze gira ubutumwa hanyuma numara gutanga ubutumwa hari abantu benshi bari kugukunda bakurikiye mbwira TV show utubwira aho baragusanga contact n'iki byose kugira ngo bagusanga inbox bakore subscribe man urumva ngira ikintu nabarabura
ntabwo abaraperi bose ariko banywa amatabi njye niheraho tu sinywa itabi sinywa kushe sinywa n'inzoga ibyo mubimenye muri kumva nubwo nasinze ariko njye ntabwo nasinze inzoga tu asinze amagambo ntabwo nasinze inzoga mani asinze urugendo se nasinze urugendo imodoka yakubangamiye urumva nicyo kintu nabarabura mani buriya ntabwo aba ari byiza mani uko abantu bose mubashira muri ntuzimwe ndibagiwe wambwiye ngo ukunda umuhanzi ugize amahirwe yo guhura nawe n'iki kintu wamusaba mana we cyari kigiye mbwira Beatrice ngewe nubwo narawuzana Beatrice ariko numva ko ngewe na Beatrice tugomba gukorana ikigoma tu baziro trap se babushariwe nabo ndabemera ariko mfite urumodo wanjye mani ku giti cyanjye nemera byatari handi vuga ati urashaka gukorana n'ikigoma urabyumva gira ubutumwa nawe Beatrice ndamwemera kandi respect kabisa ndamufana byadanje yumve ko ingoma yiwe yose yasohoye igisohoka mba narangije uko yumva mpita nyimedita urumva nkahita nyiboroka mind yanjye bro indirimbo baje kwandika indirimbo zingahe wamunganye indirimbo zirenga cyaze wenda mfite nk'ibigoma nka 10 na bingahe 10 na bingahe kuri YouTube amaje kugera bingahe kuri YouTube ari ibigoma 2 hari ibigoma 2 hari n'izindi mfite nakoze nara uploading mfite muri phone ya muri studios bakizitunganya man ewa dusoza ikiganiro nyine gira tanga contact aho bagusanga si YouTube se sandukira nk'ibisanzwe Facebook wasandukira TikTok wongoresha sano OG ndabize abenshi muranzi abenshi muranzi kabisa maje kugaba nyine bicari birekotse sawa urabyumva dukurikiye kuri Mbwira TV show kuri subscribe hanyuma twimanukira abanyemano bagiye batandukanye uyu ni umwe mu bahanzi ewana bari kuzamuka cyane ku muvuduko ndabakunda cyane.